ubuhamya bwiza cyane ku mico myiza no gukiranuka bya Yesu mu buzima bwe bwa hano ku isi. Intumwa zigiye kuri Yesu ibyerekeye ubwami bwo mu ijuru, Yesu nawe yigiye kuri bo byinshi ku birebana n'ubwami bw'abantu. Abo bagabo 12 bahagarariye imyifatire yose itandukanye ya kimuntu, kandi ntabwo bari bahuje ubumenyi kuko batigeze bigishwa mu buryo bumwe. Ntukigere wibeshya ko intumwa zari imburamukoro kandi zitize. Bose usibye impanga za Arufayo bari bararangije amashuri yo mu masinagogi, bize neza ibitabo byanditswe mu Giheburayo n'ibindi byinshi bijyanye n'ubumenyi bw'icyo gihe. 7 muri bo bari bararangije amashuri yo mu masinagogi y'i Kaperinawumu, kandi nta yandi mashuri y'Abayahudi yari meza kurusha ayo muri Galileya yose. Iyo inyandiko zimwe na zimwe zivuga kuri aba bashumba b'ubwami nk'abari imburamukoro kandi batize, byakabaye bihagije gusobanura ko bari abantu basanzwe, batari barize inyigisho z'abarabi kandi batatojwe uburyo bwo gusobanura ibyanditswe nk'abarabi. Baburaga ibyo bita ubumenyi bwo hejuru. Muri iki gihe byakwitwa ko batize. Ikintu kimwe kigaragara, bose ntabwo baciye mu buryo bumwe bwo kwigishwa kuva bakiri bato. Buri wese yagiye agira amateka yihariye yo kwiga uko yabaho. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu biganiro amateka ya Bibiliya. Muri uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku mateka y'intumwa 12 za Yesu, aho turi buhere ku ntumwa ya mbere yitwa Andereya. Uwo mwumva ni inkuru nziza bakate, tubahaye ikaze. Andereya nk'umuyobozi w'itsinda ry'intumwa z'ubwami yavukiye i Kaperinawumu. Yari umwana w'imfura mu muryango w'abana 5, murumuna we Simoni na bashiki be 3. Ise yari yarapfuye. Yari umufatanyabikorwa wa Zebedayo mu bucuruzi bwo kumisha amafi i Betisayida ku cyambu cy'abarobyi i Kaperinawumu. Andereya ntabwo yari yarashatse igihe yahamagarirwaga kuba intumwa, ariko yabanaga na murumuna we Simoni Petero wari warashatse. Bombi bari abarobyi kandi bafatanyaga na Yakobo na Yohana, abahungu ba Zebedayo. Mu mwaka wa 26, umwaka yahamagariwe kuba intumwa, Andereya yari afite imyaka 33. Yarutaga Yesu umwaka umwe, kandi akaba ari nawe wari mukuru mu ntumwa zose. Yakomokaga mu muryango mwiza kandi yari umuntu ufite ubushishozi kurusha abandi 12. Uretse kuvuga imbwirwaruhame, Andereya yari mwiza cyane mu bundi buryo bwose bushoboka. Yesu ntiyigeze amuha izina rye rya kitiriro ryihariye, ariko nk'uko intumwa zaje kwita Yesu umwigisha, Andereya nawe baje kumwita izina risobanura umuyobozi. Andereya yari umubitsi mwiza, ariko akaba umuyobozi n'umutegetsi urushijeho kuba mwiza. Yari umwe mu itsinda rya hafi ry'intumwa 4, ariko kuba yaragizwe umuyobozi w'itsinda ry'intumwa byamusabaga kugumana n'abavandimwe be igihe abandi 3 babaga bajyanye na Yesu by'umwihariko. Kuva mu ntangiriro kugeza ku iherezo, Andereya yagumye ari umuyobozi w'intumwa. Nubwo Andereya atari umuvugabutumwa w'ikirangirire, yari umukozi w'umwete kuko yabaye umubatiza w'ubutumwa bwiza. Ariwe ntumwa yahamagaye bwa mbere kandi yahise azanira Yesu murumuna we Simoni Petero. Nyuma yaje kuba umwe mu bavugabutumwa b'ibyamamare mu bwami bwa Kristo. Andereya yari umufatanyabikorwa ukomeye w'uburyo Yesu yakoreshaga gahunda mu bikorwa byihariye nko kwigisha 12 nk'intumwa z'ubwami. Andereya yari umuyobozi uzi kumva no gutanga inama zizewe. Yakemuraga ibibazo byose byamugeragaho bidatinze, keretse yumvaga ikibazo kirengeje ubushobozi bwe. Muri icyo gihe yagishikirizaga Yesu ako kanya. Andereya na Petero bari batandukanye cyane mu mico no mu myifatire, ariko amateka agaragaza neza ko babanaga neza cyane. Andereya na Petero ntibigeze na rimwe bagira ishyari ku bushobozi cyangwa ku byagezweho n'undi. Andereya na Petero batahirizaga umugozi umwe kuri iyo ngingo. Bibagaragaza ko na bene wabo bashobora kubana mu mahoro no gukorera hamwe rwose. Muri bose, intumwa Andere yari afite ubushobozi bwo kugenzura abantu neza. Yari azi ko hari ibibazo byari byaratangiye mu mutima wa Yuda Isikariyote, nubwo nta wundi wabibonaga, ariko ntiyigeze abibwira abandi. Umurimo ukomeye wa Andereya mu bwami kwari uguha inama Petero, Yakobo na Yohana ku bijyanye no gutoranya ababwirizabutumwa ba mbere boherejwe kwamamaza ubutumwa bwiza no kugisha inama abayobozi ba mbere ku bijyanye no gutegura ibikorwa by'ubuyobozi bw'ubwami. Andereya yari afite impano ikomeye yo kubona imbaraga zihishe mu bana bakiri bato.
Bidatinze nyuma y'uko Yesu azamurwa mu ijuru, Andereya yatangiye kwandika inyandiko zerekeye amagambo n'ibikorwa bya Yesu wari umaze gutanga. Nyuma y'urupfu rwa Andereya, kopi z'inyandiko ze zatangiye gukoreshwa n'abigishwa ba mbere b'itorero rya Gikristo. Izo nyandiko za Andre zaje guhindurwa zongerwamo ibintu kugeza ubwo zakoze inkuru z'uruhererekane rw'ubuzima bwa Yesu hano ku isi. Iya nyuma muri izo kopi yahinduwe yahiriye Alexandria mu myaka 100 nyuma y'urupfu rwe. Andereya yari umuntu ufite umutima mwiza, utekereza neza kandi uzi gufata ibyemezo byihuse, kandi imbaraga ze zari zishingiye ku kuba umuntu uhamye cyane. Andereya yari umwe mu bantu b'inyangamugayo kandi yamenyekanye kubera ibikorwa byiza bitarimo ubwirasi. Buri umwe muri abo 12 yakururwaga na Yesu kubera ikintu runaka cyihariye yamubonagaho cyabashaga gushimisha intumwa ku giti cyayo. Andereya yakundaga Yesu kubera ukwizera kwe kwiteka n'icyubahiro cye kitagaragaza ubwirasi. Iyo Andereya yamenyaga umuntu, yumvaga ashaka gusangiza abandi icyo kintu cyiza yifuzaga ku isi yose ikwiriye kumumenya. Igihe akarengane kadukaga, habayeho gutatana kw'intumwa zari Yerusalemu. Andereya yagendereye Arumeniya, Aziya ntoya na Masedoniya. Hanyuma amaze kwinjiza ibihumbi byinshi mu bwami bw'Imana, yaje gufatwa no kubambwa i Patira muri Akayi. Yamaze iminsi 2 ku musaraba, kandi muri ayo masaha y'ububabare yakomeje kwamamaza neza ubutumwa bwiza bw'agakiza ku bwami bw'ijuru. Ngaya amateka y'intumwa Andereya, uwa mbere wahamagawe na Yesu Kristo muri 12 yari ahamagaye. Andi mateka akurikiraho tuzagaruka tuvuga kuri mwene nyina Simoni Petero wahamagawe ari uwa kabiri. Tuzakomeza tubagezaho amateka y'izi ntumwa zose uko ari 12, aho tuzavuga amateka yazo yose. Turabashimiye, muzakomeze kubana natwe mu byegeranyo bizakurikiraho.